bigatuma uteza kavuye muri ntagari noneho yanyishure ugatuma uteza kavuye nge ngiye kwego yanyishure mu kugira ngo uteza kavuye mu nge ndasaba kugira ngo bazane umbi cyo nifuza ndakwishura yararanye nande yararanye mu hano none ka nkubaze bagukuye hehe bankuye kuri mirongo nuko ubuze abatibe bubagisiye barana abakobwa ntibishye nuko bayo kangaye ko ndikona wagira ngo nimeheri wabyo mbayo kangaye ndabwe mushaka konza no kumva nage ninga bwa mbere bikuba yo gituba kibona ndatanga umva washaka kuyanyambura nakurongo nako gasore ka nkubaze gasore nande bakurongoye nowe mu Burundi nuwa muru mumaji arukubanye n'uto guko ubize ibintu yavuze kare byose nta naho bihura n'ibyo kuvuga ubu ngo ndesubiremo nta amafaranga ushaka ndayashaka nyine ubu ndashaka amafaranga wowe ukuntu bigenze rawo bigasaka umuntu amafaranga nane se nabeshuza abasho ndabona ubu ndabona ko kugwana mpafasha zo ndamura abanyambuze ariza bagatwa ngo azibe nanye na gato bano kirene abazambara cyo kubona hano bya Oya gomba kuzana telefone none sika nkubwiye ngaya nyabo eh ame kandi ndakene kudutse mu mwaka oya zana telefone mama jine rukubeke wa none sindi byose rukubanga mama jine vanga moyo ntagabiza none sindi bizye ko kunema romo yaba ko duye mu gitondo ko duye mu gitondo mureke ariko bwo to mwereke bwo ndagukoza ushaka kujyana irihe irihe nishero hano mutima n'amezi n'amezi n'ikintu cy'umuyobozi nyine cyo kujya kumuyobora iyo yongo uyese ningwa tebarira none sinabizi yewe telefone oya nagaringwa uje kumuyobora uje kukibaza ndai kuri yo abasanga telefone none telefone nagari yuyo nini tonde akabuti tonde telefone nimero akituri none se iyo ndaramba ikanga nti monure ngawe hekaje akamaza na yambare mbonarenga niko ngira umva ariko yewe nabo shakire ndimo ino kari mbonarenga oya oya na kutubeje yambare ni mu bandi batumike muraga sibyo yakuzinzira matura ijya iki kuri vuba nasi kugunjanza nyimwe gahunda yo gukora no moyo yo ndimo ngira ariko nabo wangurira nabo njanda bano baba batwaza nyono no bari hawe yaka gutsinda mbonarenga cyo kubanza kubaza sibyo ndimo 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 muri kugishana na mayo rugize iki yo kumuntu nane kena yana Sibyo Patri, uno mutsongiza patumenda yarangwa zenga. Yeri wiye ndimo sibyo. Kanya mara umukobwa ndamuhana mwarabyeyi ndimo ndabwira mukaya ndimo ndakinaje. Sibyo, kandi mwe ndembe na yiye ndira. Nyanda se arai. Yavuze ngo atano gahe nyenda yambere bonde. Afite nyenda niza yiyubatse. Afite nyenda yituru. Yakaze. Yini yakaze. Yini yakaze. Yambaye bigira ngo mane wirengera sibyo yero no gutaha ahantu zamona birakureba nyine ubwo n'umuntu zamwita hano ni mu bazi ku muntu ari asaho gato inde n'amahari nta gato ni mano za ngo yo ese ni sobye sibyo amari nenda ya no mutima mwiza sibyo ni bari ufite ntano abantu ngiye mbonurenga gira vuba yo muri gutera imyaka y'isi